Ndakwifuriza gukomeza kumererwa neza cyane. Uyu munsi tugiye kuganira nanone ku miterere y'umuntu igenda igaragazwa n'ibintu bimwe na bimwe bimuriho ku mubiri cyangwa se ibice bye bitandukanye by'umubiri. Ugasanga abantu ntabwo bahuje intoki zabo uko zimeze, ntabwo bahuje imirongo yo mu kiganza, abantu ntabwo bahuje ibirenge uko biteye, amano abiriho ntabwo ateye kimwe. Ibyo ngibyo byose bifite ukuntu abantu bafite ibisa naho bihura, baba bafite imico yenda kumera kimwe, baba bafite imico yenda gusa, ndetse ku buryo usanze hari umuntu utitwara nka ba bandi ushobora kuvuga uti wowe uri exception, wowe ntusanzwe. Imiterere rero y'ikirenge igaragaza bimwe mu bigize kamere yawe, cyane cyane ubwo turaza kureba uburyo amano ari ku kirenge aba akoze uko aba ateye. Bisanira ngo niwitegereza umuntu ikirenge cye, ibi ngibi waramaze kubyumva, ushobora kuzahita umenya imyitwarire ye cyangwa se ugahita usanga bihuje n'imyitwarire ye wajyaga umubonaho niba usanzwe uyizi. Nkwibutse yuko kumenya imiterere y'abantu ni ibintu bikomeye cyane, ni ibintu by'ingenzi, kubera ko haba ku kazi, haba mu bucuti busanzwe, haba muri famiye, bituma umenyakana kuko umwitwaraho, bituma umenyakana kuko umwitwara, bituma umenyakana ka impamvu akora ibi ngibi cyangwa biriya, ukamenya kubitorera cyangwa se kubifata nk'ibisanzwe kubera ko uzi ko biri muri kamere ye. Noneho waba ushaka no kumukorera surprise, bien sûr, ukabuza ikintu ushobora kumukoreramo surprise cyangwa se ikintu wamutunguza kikamushimisha, aho kugira ngo ujye kumutunguza ibintu bitajyanye na kamere ye. Hari abahanga rero bemeza ko ibyo bintu byose bigaragara ku mubiri bigira icyo bivuga, noneho bakagenda bakabyiga kandi koko waza kubisuzuma ugasanga niko bimeze. Tugendeye rero ku kirenge, nkuko nari maze kubikubwira, nta gutindiye tugiye kureba ubwoko bune bw'ibirenge, noneho turebe n'imyitwarire abantu bashobora kuba bafite tugendeye ku kirenge cya buri muntu, ariko atari ikirenge ahubwo forme y'ikirenge bwo kumano, uko ikirenge gikoze ariko hari imbere kumano. Ikirenge cy'abaromani nicyo duhereyeho, ikirenge cy'abaromani cyangwa se Pierre Romain, akaba ari ikirenge gifite amano atatu areshya yose, hanyuma ayo mano areshya akaba ari uguhera ku gikumwe, ino rikurikiraho n'irindi rikurikira uko ari atatu akaba areshya. Umuntu rero ufite ikirenge kimeze gutya ngo ntabwo akunda kugira urwenya, ibintu bya joke, no, ntabwo abikunda, ahubwo agira ibitekerezo byimbitse cyangwa se ibitekerezo bigiye kure, ibitekerezo ko kubona ari ibitekerezo bizima. Akunda gukora cyane no kumenya imico y'ahantu hatandukanye, kandi ntabwo atinya kuba yahangwa amaso n'abandi bantu. Donc nuvuga ngo ibyo akora, kuvuga ngo baramureba cyangwa se baramwitegereza ngo ibiki, ibyo ngibyo ntabwo abitinya kuba abandi bantu bamuhanga amaso cyangwa se baza kumuvuga kubera ibintu runaka yakoze, ibyo rwose ntabwo abitinya. Hanyuma umuntu wa kabiri ufite ikirenge kireshya, donc gifite amano areshya hose, pied carré. Abahanga babisesenguye bavuga yuko umuntu ufite iki kirenge ari umuntu uvuga make cyane, ntabwo akunda ibintu byo kuvuga ibigambo byinshi, kandi ntakunda kuvuga ku buzima bwe ku giti cye. Uzabibona iyo uri kuganira n'umuntu ko hari umuntu ukunda kwivuga, kuvuga mu muryango we, niba afite abana kuvuga abana be, kuvuga ariko uyu muntu ufite ikirenge gifite amano areshya yose ngo ntabwo akunda kwivuga we ku giti cye, bimusaba igihe kinini kugira ngo kandi yisanzure ku bantu, ntabwo ahura n'abantu ngo ahita yisanzura ahite abasaramo, ahubwo ni wa muntu bisaba igihe kinini kugira ngo abashe kwisanzura mu bantu. Kubera ukuntu rero aba acecetse, biramugora kuba yasobanukirwa amarangamutima y'abandi, ntabwo babaza byinshi, ntabwo babwira byinshi, donc gusobanukirwa amarangamutima yabo biramugora. Aba ari umuyobozi mwiza kandi aba inshuti nziza y'inkoramutima, kuko yicecekera ntabona umwanya wo kuba yajya kumena amabanga yabwiwe n'abantu b'inshuti ze. Ibyo rero bituma akunda kugira inshuti, donc inshuti yabashije kugira nubwo atari nyinshi kuko avuga makeya, ariko inshuti yabashije kugira ziba inshuti z'inkoramutima kuko azibikira amabanga atabasha kuyamena. Hanyuma hakaza ikirenge cy'Abagereki, pied grec. Ni ikirenge gifite ino rikurikira igikumwe rirerire gusumba yandi, donc muri ya mano atatu twavuze mbere ngo areshya yose, ahangaha ho kuri ku kirenge cy'Abagereki ino ryo hagati rikurikira igikumwe riba risumba yandi. Umuntu ufite iki kirenge arangwa no guhorana icyizere no kugira umutima mwiza ufungutse cyane, nta kintu na kimwe aba yumva ko cyakwitambika mu nzira y'ibyo ashaka kugeraho, dore ko iyo ashaka kugera ku bintu arabiharanira, arabikorera, ukabona afite ari optimiste, azi yuko ibyo bintu bishoboka. Iyo miterere rero ituma aba umuyobozi w'indashyikirwa kandi ubasha kuyobora ubuzima bwe uko abishaka, akabuganisha aho yifuza ko bugana,
nta ngorane nyinshi abigizemo cyangwa se atabanje kwibaza ibintu byinshi cyane. Kuba rero ahorana umurava mu byo akora bituma abasha guhanga imishinga mishya no kwiyobora mu matsinda y'abantu bayishyira mu bikorwa. Imbaraga ze rero azisaranganya mu gufasha abantu muri byose, kandi ibintu byose akora ukabona yuko koko arimo akoresha ubwenge bwe, ukabona ko arimo atekereza kuri. Noneho rero nenda kubwiye ko nkubwira ubwoko ubuni bw'ikirenge mbere yuko nkubwira ubwoko bwa nyuma. Reka nkubwire ngo nizere yuko wakanze subscribe, kanda subscribe niba utarabikora. Wowe wamaze kubikora, merci, merci beaucoup, ndagushimira cyane byimazeyo. Usharinge n'abandi iyi video wifuza ko bamenya utu tuntu n'utundi, kandi uze ukanda like niwumva iyi video koko yakuryoheye. Ikirenge rero gifite amano asumbana, ni ukuvuga ngo nta no rireshya n'irindi, kandi agenda amanutse gutya kuva kuno rya rindi ry'igikumwe kugenda umanuka kuzageza ku gahera, yose arasumbana. Ikirenge gifite amano ameze gutya ngo umuntu ugifite aba afite ubushobozi buhanitse bwo kubika ibanga, kandi ngo ntabwo akunda kwisobanura ku bantu kuko ahubwo ahitamo kwicecekera akumva cyane, kandi guceceka gutya akaba biterwa no gutinya ko hari aho yasobwa, maze icyubahiro cye kikaba cyahangirikira. Donc ibintu byo kwirwa yisobanura ibintu byinshi cyangwa se asobanura ibintu niba yatekereje gukora iki cyangwa se niba ababwiye ati dukora iki, kujya kwisobanura asobanura ibintu byinshi kubera ko abona mutari kubyumva neza, ibyo ngibyo ntabwo aba birimo, ahubwo we akunda gutega amatwi cyane kurusha ko asobanura ibintu byinshi cyane. Iyi kamere rero imeze gutya uyu muntu ufite iki kirenge cy'amano asumbana yose, ituma abantu batamwibonamo ngo bamwisanzureho cyane kuko bamubonamo ikintu cyenda kumera nk'ubwiyemezi. Donc kuba abameze nk'ubategetse ati dukora ibi, batangira kumubaza impamvu no kumusobanuza ibintu byinshi akicecekera, ahubwo ugasanga ashaka ko babishyira mu bikorwa cyangwa se ashaka kubumva ahubwo aho kugira ngo babasobanurire, bituma abantu benshi bamufata nk'umwiyemezi. Ese ikirenge cyawe kimeze gute? Ese cyaba gihuje na bimwe mu byo maze kuvuga ahangaha? Ubwo uraza kumbwira muri comment. Ndagushimiye cyane cyane wowe wakanze subscribe ubwo iyi video yari irimo gucaho. Ndagushimiye cyane wowe uhise uyikanda nonaha subscribe ugiye uyikanze, ariko nawe utekereza ko uzayikanda ubutaha. Ndagushimira ko waje kureba video yo kuri iyi channel, kandi nkubwira ngo uzagaruke ni karibu. Urakoze cyane rero, Imana iguhe umugisha.